Umunsi umwe waranize, urambwira ngo wanyica kugira ngo ngusebereze izina, nko kugira ngo nkuvuge, ukashyira mu gishashi cyo cy'imyanda, ukashyira muri buto, ukajya kujugunya mu Nyabarongo. Nta n'uwazamenya iherezo ryanjye, nta n'uwazamenya ubwo, nta n'uwazabara inkuru yanjye, abana ukabasigarana. Ese ubundi wabasigarana ukabamarira iki? Wa mugabo, njyewe mfite ibintu byinshi bintera ubwoba kuri Ndimbati. Uyu mugabo afite ikintu nyine yambitsemo n'aha mvugira, niyo mpamvu mba naje ahantu nk'aha, ariko afite ukuntu ngewe umutima wanjye yawukoze ku buryo budashobora no sinzi niba bizanahinduka. Iyo ntekereje ukuntu yanze kumpera abana ibiryo, nanjye ubwanjye ndi mu nzu mfite impinja. Nonsa, murabizi inzara y'umubyeyi wonsa ku kiriro uko biba bimeze. Inzara yarandiye. Mwebwe ibyo muvuga nuko mutamuzi ibyo naciyemo. Inzara yarandiye, amaso arahuma, amaso ahinduka muhondo, izi mboni mubona.